Ahubwo mu kubaka Stade Amahoro hateguwe ibyumba bibiri byo kwakiramo abana baburanye n'ababyeyi babo. Niyo uzengurutse muri stade handitse "Lost Kid", ku buryo ubasha kuyita, ubwo ni mu rurimi rw'Icyongereza. Ni icyumba cyo guhurizamo ababyeyi n'abana mu gihe hari umwana wabuze cyangwa umubyeyi umwana wabuze akajya mu gihe barimo gushakisha umubyeyi we. Rero kuri uriya munsi cya cyumba cyakoreshejwe ni no kwakiriramo abana kugira ngo bahahererwe serivisi mbonezamikurire y'abana bato. Byari ibyumba bibiri, aho twashyizemo ibikoresho byose nkenerwa kugira ngo twizere neza ko umwana yabonye za serivisi. Ibyo bikoresho nkenerwa hari ibikinisha abana baza gukinisha, imikeka baza kwicaraho, matera baza kuryamaho mu gihe bakeneye kuruhuka basinziriye, cyangwa umubyeyi akeneye konsa ashobora kuza kumwonkereza. Ubwo iyo mvuze matera hariho n'ibiryamirwa n'ibyo kwiyorosa. Twari twanateganyije ibikoresho by'isuku harimo Pampers, ibyo kwambika umwana mu gihe, kumuhindurira umwana mu gihe yakoze ibikomeye cyangwa ibyoroshye. Twari dufite amasabune, twari dufite amazi yo gukaraba mu gihe umwana, umubyeyi agiye guhindurira umwana agakaraba, yarangiza akakaraba. Si ibyo gusa rero, twari dufite n'amafunguro y'abana aza gufasha wa mwana mu gihe k'umwana, uko za serivisi tuvuga harimo n'imirire. Kandi noneho amafunguro twari dufite n'ibinyobwa byari byujuje ubuziranenge, byari bifite n'intungamubiri zose zihagije. Nabyo twari tubifite, twabiherezaga abana ariko n'ababyeyi batwite ndetse n'ababyeyi bonsa ba mama wabo, kuko kumara amasaha 5 ahantu wonsa nta kintu ushyira mu nda, nabwo ushobora kugira intege nke cyangwa ukaba wabura amashereka. Rero ni uko gahunda yari iteye. Twabashije kwakira abana benshi ariko bakanasubirana n'ababyeyi babo, bakicarana muri stade nabo bakareba, kuko ni umunsi mukuru wa twese, ni umunsi mukuru w'Abanyarwanda. Ntabwo tuvuga ngo ni abana twabakuye muri stade burundu, ngo ntibigeze bamenya ibyabereye, ntibigeze babona défilé. Nabo bageraga igihe basubirana n'ababyeyi babo, bakabona ababyina, bakurikira ijambo rya perezida wacu. Rero ni uko gahunda zari ziteguye, ariko icyari kigamijwe ni ukugira ngo wa mwana aze kubona serivisi zitandukanye, wa mubyeyi utwite aze kubona serivisi zitandukanye, ndetse na wa mubyeyi wonsa nawe aze kubona za serivisi zose dutanga. Ikindi rero cy'umwihariko kuri kiri uburyo iriya stade yubatsemo, ibyo byumba byegeranye hagiye hari ni na first aid room. Ubwo mu magambo y'Ikinyarwanda nabigereranya nk'ibyumba by'ubutabazi bw'ibanze, ku buryo hari harimo abaganga. Nko kuri uriya munsi hari harimo abaganga, twarakoranaga rero byimbitse. Niba umwana agize umuriro, tugahita tumujyana muri cya cyumba, abaganga bakamukurikirana. Niba nabo bakiri umubyeyi utwite yatangiye kuzungera kubera inzara, bahitaga bamutwoherereza, cyangwa bamara kumuvura akeneye kuruhuka, bagahita bamwohereza akaza kuruhuka. Muri rusange rero nababwira ngo ni abadukurikiye, ni gahunda nziza nziza cyane ituma ababyeyi bisanzura, ituma n'abana bisanzura, umunsi ukarushaho kugenda neza. Murakoze.